Hello, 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 sorry. Ku bantu bose badukurikira kuri Afri Cinema. Uyu munsi tubafitiye ibintu byi. Wari warye kuri tofi ya brochette. Ushobora kubuyirya iri mu mavuta. Ushobora kubuyirya iri he wayitogosheje. Ariko uyu munsi twayikuzaniye iri ku cyokezo. Uno munsi tujye kubakira umumama twita. Njye namwise mama tofi waraza bibwire. Uwariwe karibu hano kuri micro za Afri Cinema. Twongeye kubwira aba diaspora bikenera baherereye mu Bubiligi, muri Europe, muri Asia, muri France. Aho se tuzabiderivara bibagereho. Utibagirwa kugira ute gukora subscribe na comment kuya tuzaba tubana gatanu kuri gatanu. Karibu kuri micro za Afri Cinema. Fire e kuri soya twamaje kumwakira ni nge namwise mama tofi araje atubwire ese uri muntu ki witwande kugira ngo umuntu uri buze kunda kuri Afri Cinema atavuga ngo ah wa muntu njya mugurira ye iri banyita mukavutse Jane shekero kwa ndezi nkaba nkora izi tofu ikiro cyayo nzigurisha 1200 noneho brochette yayo nyigurisha amafaranga 300 yo kucyokezo ubwo rero ahantu hose barayizi haba nyabugogo haba mu gakinjiro ka gisozi ubwo rero bantu mwese mugane iyi tofu ni nziza cyane kandi uyiriye agira ubuzima bwiza murakoze ya ukirangaho gato yereka nkubaza akabazo gato ese ugitekeza kuba wongeye gukora umushinga wa tofi wagendeye kuki ese wabubasha guhinga ubundi tofi igizwe n'ibintu bi kugira ngo dukomeze ubundi igizwe n'igihingwa cya soya canira ngashyiramo indimu indimu muzi yuko nazo zifite umumaro kuri buri muntu wese ubwo rero hagataho ngaho namara kuyitunganya n'indimu nkayishyira mu iforomo narangiza nkayigeza ku mukiriya isobanutse ubwo rero uwayishaka wese soya ni tofu ni nziza haba mu anniversaire mu mahoteli ahantu hose mu makwe uwashaka yambaza nimero yanjye ni 0781 91 43 3. Ukiraho ngaho hari umuntu wese wibaza se niba warafashije iryo soko ukagemurira Kimiro Nyabugogo sorry ukagemurira Nango za Kinazi nahe hano se abantu bagiye bakuze ese wabubasha guhinga soya ukavuga ngo mfite umurima munini ku buryo igihe kitazagera ukabura ikintu w'abaturage kandi wamaje kukugana yego urahinga soya yego ibyo ngibyo byo hari ukuntu wifashisha abacuruzi amadepo hose amasoya aba hari ngerageza kugera kuri depo niyo ntakoresha iyanjye nahinze mu gihe yashize ngomba kujya ku madepo soya hose ziraboneka yes twongeye kubabwira kuri Afri Cinema umuntu utarya inyama hano turahari gatanu kuri gatanu tukakugemurira brochette tukakugemurira tofi nawe ukikarangira ukabyikorera kugira ngo ugire ubuzima bwiza tofi iraryoha ku bantu badakunda kurya inyama bashaka kwifashisha tofi kugira ngo bagire ubuzima bwiza kuruta uko bakwifashisha inyama zitukura zikabatera indwara zigiye zitandukanye ndagushishikariza kwirira tofi kuko ari nziza yatuma ugira ubuzima bwiza uruhu rwawe rugasa neza uzarebe umuntu wariye tofi n'umuntu wariye inyama baba bafite uruhu rugize ute rutandukanye tukaba tujye kubakirira umuhungu n'umukobwa hano badabasoje cyane nitwa Miriam Miriam Cecil nkaba ewa uburyohe bw'itofi bwananiye kugira ikintu mvuga ariko nk'uko musanzwe mubizi nyuma gukina muri seri yitwa ururiho yes ndumva nta kindi narenzaho mbanze ni cemure n'igifu ndumva irenze cyane tugiye kwa cyane umutipe araje nababibwira okay. Hello. Hello everyone. Nitwa Niyoniringiye Jean Claude. Ok.
ke nkuko ubibona ngiye bunda abantu banzi muri filme yitwa Ururiho series okay ndi gukina nitwa Brice harahiye koko ako nundi sa nk'umukomedie komo nawe ukonje ntabwo nkonje okay ikikorwa cyari kituzanye hano nubu hamya ese ukirya kuri iyo tofi byari bimeze gute ese niki cyahindutse ku buzima bwawe ukimara kurya iyo tofi okay ubundi njyewe tofe narayirya nyikoresha inyama zisanzwe wenda nazo zaranjyoheraga ukuntu ariko nagiye ngira ubwoba bwo kuzarwara imitsi indwara z'umutima koroherwa kw'amagufa ariko bambwiye ko tofe kubera ikozwe muri soya koroherwa kw'amagufa okay kubera ko tofe ikozwe muri soya soya icyambere ivura igifu ku bantu bakunze kurwara igifu cyane abantu bafite uruhu rwakanyaraye ubu ngiye mfite uruhu rukeye nyine rufite itoto urabibona nawe nk'urwo uruhinja abantu barya tofe abantu baramba ku buryo umuntu atasitara wenda ngo usanga aratatse ngo akaguru ngo ibiki n'ibiki abantu bwa burwara butandukanye bwa hato na hato tofe abantu kubera iki tofe ikozwe muri soya ikozwe muri soya harimo n'indimu ku bantu noneho bari kwirinda iyi covid yaduteye abantu abantu bashaka kutagira umubyibuho ukabije tofe irabafasha ni inyama nziza rwose ifite umuhore urumva ituma n'abantu irinda kuzana zanda nini ujya kwigucira ugasanga wiciriyeho oya mwiseka wiseka wiseka njye ndi kukubwira ubwiza bwa tofe kuko ikozwe muri soya ntabwo ari inyama z'amaraso oya ni inyama nziza reka tunyarukire hano ku mukobwa nagira ikintu atubwira okay murakoze mu by'ukuri ngiye nta nubwo nari nzi tofe icyo ari cyo nyine najyaga numva babivuga ariko singira amatsiko yo kumva ngo ese tofe ni ibiki ariko aho naje kuyirira mu by'ukuri numvaga ari ibintu se ibintu bakora muri soya ibintu bakora muri soya buri hano ni ibiki mu by'ukuri no mu buzima busanzwe ntago numvaga soya ari ikintu nyine niyumvamo nkunze ariko naje kurya kuri tofe shanumva n'ukuri pe muntu utararya kuri tofe n'ukuri waracikanwe gira nawe rwose ushakire hafi ahoze ariko ndakurangira kwa mero uyu nguyu azikora neza tumwita mama tofe abamuzi bose tumwita mama tofe kabisa rero nawe rwose ntucikanwe kuko ibintu nisaba hano okay nara mutararangiza ara kandi kantu nashakaga kongeraho urabona nk'abantu bakiri batoya ndabashishikariza ngiye kujya dukoresha tofe cyane urugero abasore usanga kenshi bari kubengwa kubera umusatsi w'injwiri umusore ujya tofe aragenda akagira umusatsi mwiza nawe uri kubibona si ubibona se urabona n'uyu musisita umusatsi mwiza afite baba basa neza no ku ruhu niyo batambutse babibazaho ibanga nta rindi ni tofe okay twongeye kugaruka gato yatwongeye tubabwire icyiza cya tofe tofe iyo igeze mu mubiri ibasha irinda ibintu by'ibinure wa muntu ufite fati mu mubiri bigenda bigabanyuka cyane cyane ku muntu wayikoresheje atayinyujije mu mavuta ndatekereza ko meya bayishyize ku cyokezo ari umuriro aba yakoresheje siko biba bimeze mama ubundi tofu nkimara kuyikabusha mu mavuta niko kuyishyira ku cyokezo nkayisiga ikirungo neza nkayitunganya rwose ku buryo ubonye tofu yibaza yuko ari inyama isanzwe umuntu niyo ayiriye ntabwo yita kuri byinshi atekereza ko ari inyama yamara kuyirya tofu tofu se ivamo burusheti abantu bikabatangaza ariko ndabashishikariza ko iyo tofu ari nziza cyane isobanutse kuri buri muntu wese tofu tofu kandi irinda kanseri irinda kurwara kanseri twongere twakire umutipe hano nagira ikintu atubwira kuri mikro za Afri Cinema atubwire uko tofu nawe ya imeze mbese gato mbanze nge tofu iraje irikore harahiye
yitofe nubwa mbere nyiriye ho nki sengira gutka yes kandi je tabwiye umuntu wari yitofe n'ukuri ku Imana ahora seka naga iraryoshye buri muntu wese uri kundeba mushishikaje kujya kuri yitofe umuntu wese uri kunda bose ndabibasabye mujye kuri yitofe ni byiza yitofe wowe yizi tofe ikintu unyuziho koze mu bintu byiza cyane koze muri soya ndumva harimo n'indimu harimo soya harimo n'indimu okay akira aho ngaho reka batubwire abantu babarabikoresheje kugira ngo hatagira umuvuga ngo twabeke hari umuntu wabarayikoresheje nko mu birori akatubwira abantu basigaye barya ukuntu byari bimeze arahiye koko nge narayikoresheje reka mbabwize ukuri abantu barayiriye barambaza ngo ni hehe wabiguriye ese ni hehe waba warayikoreye natwe tugende badukorere agiye kutubwira nimero niba afite n'izindi mbuga nkoranyambaga akoresha abashe kugira ute kutubwira twirire kuri kuri ka tofi ujye uhora useka ntukajye ubabara tofi irutuma uruhuka mu mutwe kugira ngo utekereze neza waba wicaye mu biro waba uri mu gikoni waba uri mu modoka waba uri he tofi wayirya kandi nagisebetse iraryoha agiye kutubwira nimero kugira ngo dusoze ye aho mwayibariza mwabaza kuri 0781 94 4 3 tigo ikaba ari 0782 87 14 1400 izo nimero zose uzihamagaye nabasha kukugeza kuri tofu twese hamwe ni kwande kwa mama tofi yee tofi tofi tofi.